Koko none usigaye Ndanywa unywa nkasiba Mützig? gusinda. Hehe. Nywa mu rugero. Ese abantu bari hano bagiye he? Kuko ninjiye numva harimo abantu, nkaba numva badakoma. Hasi hari abantu. Numvaga harimo abantu da. Ntabyo Yemwe, nzi. Ese sha. Nta kumbi hari Ya papa. Nta kumbi hari undi atari Ariko maye. nari ngatangaye. Oya, hano njye Eh baba uyu we. ni cousin wanjye, mba naje kumusura. Iki akuri mu maguru. Mu maguru se hari ibirenze aho? Igezayo agakobwa we, dore. Mu maguru hari ibirenze. Ubu nkaka ubundi gafite Reka, ariko widutesha umutwe, kamwiyambaze, mwiyambikire neza bya Umuntu hatari. wahe? Ndumiwe, ndumiwe. Mayira, Mayira, nawe se hano ujya uhagera? Mayira. Nawe ujya uhagera? Sha, uri inkozi y'ibibi pe. Reka da. Eh baba we. Ngusomye se ahubwo? Cyane ayo macandwe yawe. Akira, banza umwe ku nzoga y'ububwa, koko niba udashobora kwigondera umwana. Ahubwo se uracyari njye ndi muto. kwibaza. Mwaje hano ryari? Mbese niwe utugenera amasaha na timetable y'ibyo tugomba gukora n'igihe tugomba kugera ahantu dushakira? Ubu se muko Oya, ariko se rekura, rekura, uri mu biki nkawe? Ububere. Oya, rekura nyine, rekura, Wakorakoye, dore Ikintu ufitiye uburenganzira ni umunwa dore aho wawe, wakoze rekura, hose, rekura. dore aha. Reka nyine, reka. Dore hariya, dore aha Bose, hose, sigaho, dore sigaho, wahakoze. sigaho. Eh baba Umva we. nkubwire. Mbega Umva mbega. nkubwire, ntiwongere kunkorera umugore. Uyu ni umugore. Ejo bundi ari Mu umugabo. kanya nsohotse uri kuvuga ngo Abagabo muziranye bambara amajipo se? Nyine nsohotse uri Usanga kuvuga ngo bayambara, ntawamenya. nsohotse. Oya, ndashaka kukubaza. Ubu wahindutse umugore. Mwese nyine uyu urabona ari umugabo. Umugabo muziranye, abagabo muziranye bambara amajipo? Banza usubize. Cyakora niba ari amerwe ufite, niba ari iki. Akareba hano maze urunasa neza. Chéri, nawe usa neza. Mwese uyu mugabo muraziranye ubundi? Uno mugabo ni ubwa mbere mubonye. Ngiye ku gasozi k'iwacu yanditse izina. Muri inkozi z'ibibi gusa. Bamuhimbye nka ya mbwa y'agasozi. Ninde uciye aha? Ni Jyewe Mayira. Aho ugenda kwepa imijugujugu. Yitwa Mayira. Mayira, jyewe Mayira. Mayira wamaze abana ahera ruhande. Wasanga twihishemo. Ahera Ariko ubwo muri mu biki? Ariko Ngaho ngaho. noneho Ngaho ngaho ngaho. Egura icyo gitwe turebe se, egura uwo mutwe. Mayira ni uku yari ameze. Ese burya kumbi niba wari ujemo? Sha. Ngiye konje nkasanga. Sha, sha. Wese wari uri he? Yewe ariko Mayira, oya, oya, ceceka nyine, ihangane. Ubwire, Ko mwanze ubwire. munaniranye koko. Oya, ntabwo ari cyane Reka nkamwe. da. Naba nanjye. Nawe se? Mbabarira, mbabarira gato, uretse wese. Yego. Mbanze nicaye neza. Byose rero ni hahandi. Ingerayo. Genda unzanire ka kantu nari ndi gusoma, n'ubundi nisomere, ni hahandi. Ni hahandi. Jewe nari nzi ko ugisinziriye, n'ubundi Urumva n'ubundi Agisinziriye. bari bari mu byabo. Uramaze. Ntabwo ari Ese aka mwari muri kanya. mu biki? Noneho warimutse neza, waje gutura, wari uzi ko asinziriye ko. Buriya njyewe urabona bari kumbyuka iruhande, nkomeza numva ubukonje buhise buza, numva akayaga karankubise. Ariko nagushyuhije. Nkabyuka njya gushaka ahantu Mayira, njya. harya warimutse nyine, iwawe warahimutse, ubu warahavuye neza, waje gutura. Batuye aha, Ariko se batuye aha. wowe mbonye ujya Wasanga Numvaga bari kuvuga icyo guma mu kunywa, rugo genda ukizane, yabasanze genda hano. ukizane. Oya, Ariko ntabwo uri mwagiye kugenda. Ariko ubundi Ese wagiye kukizana? ubundi Wagiye arakuvunira. kukizanira? Sheri, Ubundi se mwagiye mumenya ibyanyu? Nababwiye ngo mujye mumenya Oya, ibyanyu. hari igihe biba ngombwa ko umuntu amenya ibye Ubundi si n'iby'abandi. ibyacu murabizi. Ahubwo se tubasomye? Ibye n'iby'abandi. Mudusomye. Naba natwe twari turi mu cyumba ubwo si Muri saro koko, mu ntebe. Ntacyo Ese hari twikanga, ikintu ariko musanzwe twebwe. gukora? Mwataye ibara. Nta n'ikintu musanzwe turi Ntacyo gukora ariko. twikanga. Chéri, Karame. muri saro koko. Njyewe uyu ni kazi nkanjye, nta nubwo ari ibintu birenze. Umva ukuntu ahindagura. Kumwambika neza. Ndumiwe. Umva ukuntu ahindagura. None no kumwambika neza kabisa. Shize, oya, ndanywa amazi njyewe. Ese Njye ndi kunywa amazi. Simbona se hano hari ikiroba? Ubu se urayizera aba bantu, urayizera? Urakira. Oya pa. Tubaheho. Uri inkazi. Arenze n'inka. Chéri, njye nshaka amazi. Oya chéri, niba utanywa byihorere, ariko wijya. Turamuha amazi, icyo dusiba gushyiramo ni igikukuru. Amazi. Mayira. None aba bantu bakwivugana. Abantu akagenda asengeye reka. Urareba ugasanga twari twaje, ntabwo twari tuzi gahunda zanyu, ntabwo twari tuzi ko ari mwe Nubwo twe murimo. tuzi ko muri Sasa rero. Ko ngiye menya ko ari wowe urimo. Tuba twagiye n'ahandi. Nari guhamagara umugore wawe ugasanga Basi. afashe byeri yicaye hano Basi iruhande rwawe. reka hatagira abantu batwota. Yigushuka, iri shyano nararicumbikiye, none ni iri ritangiye gukorera mu maso yanjye. Ariko nawe se kubikora ko nta ubwo nyine Twese ko twazanye ubwo mwese muri abatipe, udutebo kandi mwese muri Aya magambo. Ubwo rero jye None se ubundi iyo babwira ko nagucumbikiye byari kugutwara iki? Icya Kwa mbere kundi ntabwo umuntu bagusanze habi, yihagararaho. urumva bagusanze ahantu heza, wasanga n'iwawe wenda nawe hatanameze gutya. Ikibazo ni ibibazo. Kare bantu uje gusura Mwese umwana, murararana ariko n'uburiri bumwe, njye harasobanutse. sinanagira no mu nzu imbere rero. Okay, noneho Usibye rero kandi nacyo cyanzanye twiganirire Cheers Mayra, nubwo duhuriye hano ariko uretse kuyimpa, Cheers nyine. urayimpa wamaze kumva ibyo ndi kukubwira. Urasanga Reka, ubwo ikigutegereje urumva ntarebe. uyu niwe nyir'urugo, sibyo? Ako ese Nanjye muri make ndayoboye. Hano ntabwo twaje kugura, dushaka ikibanza, dushaka ibyangombwa by'ikibanza. Cheers, twinywere dukomeze ibiganiro. Ariko nibura Ibintu inzoga byo uri kuba bya kunywa nyir'urugo hano ntabwo twaje kugura, hano ntabwo dukodesha ngo Okay. turashaka uwo dukodeshaho. Nibura se Ariko mwahanezerera, mwahishimiye se basi? Mbese uko twicaye n'ubundi nubwo atari heza nta bwiza bwaho. Igihembo ahantu hezerega ntabwo Ariko ubundi wabasobanuriye Cyuki. impamvu nkunda kwinywera. N'umukobwa agira amahane rero, ntabwo Umva nkubwire bizi. Ubu Natasha. numara kugenda arahita anyirukana. Arakwirukana? Ese wari umuntu ungana gutya yabura haba? Nanaza n'iwawe ariko. Reka reka, wanjye ho ntabwo wahaza. Wajya Ndakubwira. witwara neza muko, wajya umenya gutanga akazi, ukamenya kuganira neza. Baratanga. Ibintu nk'ibyo Uba ngibyo urimo ni wandaburije. ibintu. Ibintu byo Wowe kukwirukana genda. se urumva ufite ubwoba umuntu Ariko ungana ubundi gutya? rero Aya ntabwo. turabasiga hano ubwo ari mu kavuyo, Ahubwo mutemera oya ko chéri, tuganira. chéri, nta mpamvu yo kubasiga, yo kubasiga aha ngaha. Urabasiga hano siko ari iwanjye, ni mu wabo. Batumuka wabo. Ugira iti Babasigara bate se? Sinaherutse muvuga ngo mugiye Ahubwo guhindura jyewe ikiganiro. nibambuza Ese ubundi kano kwiganirira gakobwa nawe. ukanyura. Umva chéri, nibambuza kuganira Mva nawe. mva mugore we, niba uri n'umugore, niba uri n'umukecuru, Genda mva mubwire. basohora. Mva mubwire Ni nyine. umusisita, ntabwo ari umugore. Twumvikanye yuko Ni sister. mugiye guhindura ikiganiro, mwaretse tukanywa Mwese tukigenga mwanteze ubundi amatwi. twatuzanye. Mwese mwacecetse mukanyumva. Ngabo vugishwa basi ntare. Baguhaye ijambo, boss. Atari iwawe. Wanagukubita ariko buriya Dore nta icyo n'ibyo uzi. icyo nari ngiye kuvuga, kubita sura uwuhe? Nagukubita. Ntunazi niba uri burare aha ngaha. Ase Mureke ariko ibyo murimo ni ibiki ubundi? Umugabo wawe rega agira amahane. Ko wajya umenya ko ucumbitse. Oya, reka Ugize twumve, ko reka twumve, ucumbitse, reka twumve. Ubwo Umugabo. Mvira hasi nimvira mu gihugu. Mvira aha ntabwo ari Reka mvira mu twumve iyo gihugu. ngirwa mugabo. Aya. Nibyo nashakaga kuvuga. Datangabo, buriya iyo abantu ari abagabo bari abagabo, buriya mbonye duhuje icyo kunywa, iyi nzoga tunywa bo, reba kino kimenye, iki kirango kiri hano. Ariko ubundi chéri, uzi ko nari naribagiwe? Ndabona Oya, ifi. banza umbwire ubundi harya ngo iyi nzoga ngo ni Ndabona Mützig. ifi. Ubundi se Mützig ni iki ubundi? Reka ngusobanurire. Yemba mura n'ibi binyuguti. Ariko nimutaceceka ngo mvuge, ndabyihorera jyewe, sijya mvuga mu Chéri, wakwanga kumbwira? Amagambo Nyine, menshi none wa se- mugore we. Ntabwo ari umugore, ni umusisita. Ewa, Fata mu Arakwirukana. mutwe wewe ntuza yawe. Ndavuze ngo Umva rasi. Yego data chéri, nsobanura. Ceceka. Ni ukuvuga ngo Yego. aya magambo ubona hano hari ifarasi, Zapfa gutyo. hari Inywere. umugabo ufite inkota, afite n'ingabo, ari hejuru y'ifarasi. Rero urabona ko ifarasi yihuse cyane. Ubwo uyu mugabo ni wowe none niko Oya, ushatse kuvuga? Ntabwo aribyo nshaka kuvuga. Noneho yari afite ni ukuvuga yari afite umugore, bakajya bajyana mu kabari bakanywa bagasinda. Ariko si umugore wawe? Oya, Umuntu agira ibyanwa bingana gutyo nta mugore agira? Ni ukuri nimudatuma reka mbyihorere. Ubundi ni wowe nabajije. Oya, reka nshaka Nyibwirira gukomeza. rata chéri. Tuganire ibindi. Ubundi Nyine bwira komeza. njyewe Ngakubura ko ari njye na kamera. Komeza wakubajije. ibintu nyine uri kuvuga. Bo noneho rimwe umugore akajya atekereza ko yagiye kureba abandi bagore. Yego. Noneho arivumbura arahukana. Umugabo ajya gucyura, afata ifarasi, afata inkota, afata n'ingabo. Yego. Arirukanka, ageze kwa sebukwe, umudamu akimukubita amaso ati: "Hoshi hoshi hoshi!" Nawe aramubwira ati: "Madamu, urabona iyi ni M." Yego. Madamu, izi I double. Madamu, ibuka Ibuka. iminsi tumaranye. Zitwica, ihangane, garuka. Wabibonye? Zana cheers. Njye mpa agaciro, ntabwo mpa agaciro ibintu biri aho, mpa agaciro None ibirimo se imbere. bishatse Ibirimo kuvuga imbere. yuko Ibintu uri kuvuga, niba ari wowe urangira urarirwa. Yewe, niyo ngiye gusoma, iyo ngiye nanjye reka mbanze nkubwire nanjye ibyo nzi. Iyo ngiye gusoma, ndabanza nkareba. Yacyuye umugore. Hano handitse "Made in Rwanda, Kigali." Kigali. Bralirwa, nibyo byonyine. Kandi nkaba nzi ko iyo ari N'ubundi Mützig. ntabyo yamenya. Ayo magambo uri kumbwira, ubundi ukiga baguha kangahe? Nk'uwa 40. Sasa Ntabyo rero. wamenya n'ubundi wowe, reka. Hari abantu bajya bambeshyera ngo ndi indaya. Ako chéri, Chéri, ntabwo mbabara. ndi indaya. Oya, ntabwo uri indaya, ariko mbabarira umbwire ukuri. Oya, banza. Ariko mbabwire yenda Muceceke. ko yenda- Mbanze mbabwire. N'umugore nta mucaho Umva mu nyine, karame. nyine mbwira. Ubundi iyi Mützig niyo yaje gucyura uwo mugore, cyangwa se hari nibyo nshaka kumenya neza. Erega tekereza nawe wahukanye. Ibaze kunyurisha Ibiganiro muri Mützig. kuzana, Oya, ibiganiro muri ntabwo kuzana ari byo inzoga kuri aka yacyuye. gapapuro nta nubwo byubaka. Nta Birasenya. Yari reka mbibwirire Ibintu ikintu biri aho byo Birasenya. kuvuga gusa. Nikundira mu buzima busanzwe. Bikundira agacupa n'abagore. Abagore turabizi. Wongere kumvugira ngo- Isi yose irabizi. Aha. Ikintu nikundira. Kasinze, kamaze gusinda. Kasinze amari. Nasinze izo wampaye se. Sinzi unyweye Ase, kamwe. mwakire Ubifite se uko nyweka hariya hari ikesi. Njyewe rero ntabwo ari ukuntu nabikekaga, ntabwo numvaga rwose. Icya mbere, ntabwo nari nzi ko hano hari umuntu wundi uhari, ariko njyewe nari ntangiye kubabwira ubuzima bwanjye busanzwe. Ntabwo si uko buriya ntabwo nkunda kunywa inzoga cyane, sinjye Ubundi warebye hariya, urareba hano kubera iki? Ndabizi ugira itiku. Ku bindi bijyanye n'abagore Umva, ndi kureba simbikunda. Kureba kubona Ukunda kureba iki? cyane. Nibeshye Ukunda iki? ukamara, ndakwereka. Ukunda abagore b'abandi. Uwawe yarakunaniye, umenya iwawe utahaba, wibera mu bagore b'abandi. Sha sister, gusa ubwo wagiye ureka. Nta chéri, ntabwo nkunda ubundi usibye ibijyanye n'abagore, ntabwo simbakunda cyane. Ese umva rata, Ariko sister. mperukana na Reka mvugane ambwira na ngo sister. arasenga. Reka mvugane na sister. Rata, umva sister, ubundi Noneho ijambo mwumve, ndeke kubanza kumva. Chéri, reka chéri abanza ambwire, nawe uraza kumbwira. Ubundi amatwi ari mu rupfu ntiyumva. Ntiyumva. Hahandi hawe. Jyewe nari nzi yuko nubwo nsanze zino ndaya ziri hano, turi bugirane ikiganiro, nibura bakanamenya n'umuntu bari kuganira nawe. Mayira ni umuntu Oya, tubireke. ukomeye. Nuvuga ijambo Mayira, twebwe tukuzi kuruta uko wiyizi. Uko wiyizi. Ngaho basi mbwira ukuntu nzi. Ikintu cya Ukunda mbere- abagore. Oya, reka, Ikibazo, reka. bafite Ase watse amagambo menshi kuvuga gusa abo bantu bababwira bakunda. Iyi Reka ni inyatsi mubwire muri reka kumwe. mubwire nyine, ntaribi yireke, kuko yigize amahirwe yaba inyatsi. Icya mbere, ukunda Byanjye. abagore. Aha. Icya kabiri, abagore. Icya gatatu, Nagucumbikiye, warangiza ukaba usigaye abagore. Icya kane, Ndabizi abagore. uranyirukana no munsi. Icya gatanu, abagore. Niba warize imibare, ukiga Igifaransa jusqu'à l'infini, wasanga ari umubare umwe ari abagore. Byakuyobeye. Ubu nta cyokere ubundi ufite? Ndi kugukoraho nkumva ufite. Yawukuyemo se ubundi? Se ko mbona yaje yambaye jezi, yaraje mu kibuga. Yari ari muri siporo, yaje akubwira ko yari ari Umenya muri siporo. akina muri Ariko yaki ubundi mushinzwe iki? nuko ntaje hano kwamamaza, umenya akina muri yaki. Igenzura muri Hano Kigali. ni uko yenda kuba Ngo iwanjye, ni ariko rito baguhaye micro. Umunsi habaye iwanjye 100%, wowe nta nubwo ibyo birenge byawe Ahubwo se chéri, biratinze. n'izo ntoki uri kuza gukoza ku muchéri Usibye kubona wanjye. naje hano, usibye kubona naje hano, ukuntu nzi Wagira ngo ni ukuntu nzi ibirenge. n'akazi mfite, reba inzu ya pate ebyiri, njye niyo nazamo tugahuriramo, ko n'ubu ngubu ndi kumva nabangamiwe. Ubwo mu kanya twigendere. Pate ebyiri, santimetero 40. Sinzi ijambo ryiza numvise wava i nawe wavuga ijambo ryiza nk'iryo, subiramo numve. Kavugishijwe. Mu kanya turagenda tubahe Ubwo se liberté. kuko bya yewe Ati zamuka. Mana. Ako kaba ari agashya. Hakurya ifite n'amabere meza, turebe. Wambabarire se, ubwo bikagenda. Mugende mubwire. Bitangiye uburayi, hariho indondwe. Wese wakwitonda. Guhanagura. Ndaje. Ntukivunisha ariko chéri. Wamuretse. Ntukivunisha. Ndaje.